mwiriwe neza mwiriwe neza n'amahoro n'amahoro mvuye mu gutembera no mu guhaha okay reka tukomeze tuganire mu rugo nta kibazo sawa yego Okay nkuko twari twababwiye mbere hose rero twagiye gusura umumama cyangwa se umuhanzikazi Marie Gwiza dusanga yagiye gushopinga tuvuye aho yagiye guhahira turagaruka nibwo rero gukubitanira mu nzira none ageze mu rugo reka rero dutangire tumuganiriza ni byinshi icyo mbasaba ni ugukora subscribe like comment kugira ngo ibitabasha kugenda neza tubihindure reka rero twegere mama Gwiza ndabona tumugezeho neza Eh Maria Gwiza mwiriwe neza? Mwiriwe neza. Na mahoro? Na mahoro. Okay. Amazina nitwa Mukasine Marie, izina ryo hanze ni Marie Gwiza. Uyu munsi rero ngezanga nari mvuye guhaha. Ni karibu ku makuru mwaba mwifuza kumenya yose. Okay, murakoze ariko Marie Gwiza ndabyumva hari uburyo abahanzi basuhuzanya. Ere kunyima makuru nubwo ngusanze uvuye mu kandi kazi cyangwa guhaha ariko ndasanga ari byo unsuhuza kuko nibyo nkunda cyane. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Ndi umuhanzikazi nkaba n'umusizi. Ariko uyu munsi nakoreye mu gasoko nibwo nkigera hano. Okay, none mama Gwiza. Oh. Kubanzi ko ufite umwana w'umuhanzi witwa Gwiza nge nkunda kukwita mama Gwiza ariko abadukurikiye ni Marie Gwiza reka dutangire rero tuganira okay tugusanze hano uvuye ku isoko guhaha ese kuki wowe na mushoferi ugira abundi abantu benshi bakunze kuba bifite abashoferi cyangwa se ugasanga afite ubundi buryo ariko wowe dusanze utwaye tuhura utwaye ni ikibazo kabisa sinavuga ko ari ikibazo kwanza ni nge bya ku ruhare rwanjye byanshimishije mbibona neza cyane ese bino wabitekerejeho iki kubikuryo ufata umwanzuro wo kuvuga ati nge ngomba kuzajya nitwara na mushoferi ishaka ese byakujemo gute ni cyo nshaka tubanze duhere tugana tunereka abakundukurikiye yuko ibintu byose burya bishoboka atari kuvuga ngo uri umugabo cyangwa se ngo uri umusore ibintu byose bishoboka turajya ngo utangire utubwira se iyi ntego wayigize uvuga ati ngiye kwiga moto niga gutwara imodoka cyangwa ikinyabiziga cyangwa ngiye gushaka kategori nge nitwara so igitekerezo cyatangiye gute murakoze busanzwe papa Gwiza cyangwa se umutware asanzwe antwara akenshi cyane cyane yantwaraga tugiye mu bitaramo ariko igitekerezo kijya kuza abona ko mbere twajyaga mu biterane tukazamuka imisozi bitewe naho badutumiye no kubera akazi ka buri munsi tubayemo nkavuga nti birashoboka ko igihe runaka azaba atari kuboneka nuko rero nigira inama yuko mugeza igitekerezo cy'uko agomba kunyigisha tutangira twiga moto rwose mu bitekerezo antwaye tuza kugeraho tubishyira mu bikorwa tukajya kuri tere cyangwa se ku kibuga turiga numva rwose ni ibintu byoroshye wamaze kumva ufite ikiribure umuriro ukumva ushoye numvishe mbikunze birangiye n'imodoka izaza nyuma ariko moto ni ikintu numva nkunze cyane uko gutwara mu misozi twagera hagata kama nanjye nkatwara ibyo byatumye nigirira ikizere numva ko ibindi byose byoroshye ubu ngubu ugiye haba mu murimo w'Imana haba ku isoko haba mu kazi bisanzwe nta kibazo uratwara ukumva nta kibazo umeze nk'abandi bashoferi bose nta kibazo rwose cyangwa umwana wo kubuza amategeko y'umuhanda kagenda okay ariko se wenda hari ikintu mba nibaza abantu benshi cyangwa se akenshi usanga n'ubundi mu rugo wenda dufite imodoka cyangwa dufite moto iraparitse mu gipangu ariko ugasanga kenshi mama ntago ashobora kuvuga ati ngiye reka mfate kakona hake ngende ni ugutegereza papa cyangwa se ugutegereza ko umutwaraza
So ibi bihari cyo utekerezaho impamvu aba mama kenshi bataba batinyuka ngo wenda bafate imodoka cyangwa se bafate moto mu rugo bari bagenda cyangwa se babayiga. Ese wowe ubyumva ute? We impamvu ndi kubikubaza waratinyutse ubasha kuvuga ati ngiye rwose ngomba kwiga gutwara kandi ngajya nitwara. Yero bose impamvu nakumva ya mbere bashobora kwitinya. Akenshi ikintu buryo gitinya utari wakigerageza. Ariko umuntu wese waba yakigerageje yakumva atinyutse. Kuko rwose baravuga ngo iyi kintu utagikora ubona gitinyitse. Ariko iyi kintu watangiye kugikora kabisa ubona ari ibintu bisanzwe. Okay okay. Noneho reka ibyo tube tubisimbutseho gato tugaruke ku murimo wiwasanzwe akora murimo gukorera Imana abinyujije mu kuririmba ndetse no mu bindi bintu bijyanye no gusenga. Reka tubanze tugaruke nk'umuhanzi watangira naturirimbira akantu gato nk'umuhanzi. Murakoze. Ubundi namenyekanye ku ndirimbo ivuga ngo have Satani w'intera ubwoba. Have Satani w'intera ubwoba. Umwami wanjye nagipfa yatsinze urupfu n'akuzima abadayimoni bose barahunga nagipfa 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 n'ukuri nagipfa. Wow, navuga ngo amen. Have Satani winera ubwoba. Nibyo koko have Satani nagagomba kudutera ubwoba nubwo turi mu bihe bibi ibyorezo ariko Satani nagagomba kudutera ubwoba ngo duteshwe ku nshingano za data twese uri mu ijuru. Indirimbo ko numva ifite message ugeranyije mama Gwiza cyangwa Marie Gwiza mu bihe turimo uhita wumva ko indirimbo hari message ifite waba yaranditse ryari cyangwa se waba yaritekereje imbere yuko bino bihe bibi turimo biza cyangwa iyi ndirimbo nayitekereje mbere yuko ibi bihe biza ariko ni ibintu tuba twarebye tukabona ibintu umuntu agenda ahura nabyo byose bigatuma uhimba iyo ndirimbo byarangira ugasanga muhuye n'ibihe byayo nuko bijya bigenda ariko no muri ibi bihe nka COVID nahimbye indirimbo ivuga ngo haracyariho ibyiringiro yuko igiti cyatemwe gishobora kongera kigashibuka bivuga ngo hariho ibyiringiro yuko tuzasubira mu bihe bisanzwe nk'u Rwanda nk'isi yose yego. Okay urumva ko muri make njye ubu ngubu nakwita nk'umuhanuzi kuko nimba waratekereje ikintu kera utazi ko COVID izaza utazi ko ibintu byose bya Ebola n'ibindi bizaza ubu ngubu tukaba turi kubibona koko. Niyo mpamvu ngiye navuga ati koko umuhanzi nk'uko tujya tubibona ni ijisho rya rubanda. Okay none mama Gwiza ese izo have Satani niyo ndirimbo ukunda cyane? Yego ndayikunda cyane. Nakibaza ngo ubiri hanze yarakozwe ifite igitekerezo cyo gukorwa gira mbese ikintu yivugaho n'ibiri hanze twayibona gute twayumva gute twayisangahe? Iyo ndirimbo iri hanze ni indirimbo y'amajwi ndetse n'amashusho wayisanga kuri YouTube kamutse wanditsemo Gwiza TV. Indirimbo zanjye zose niho wazisanga. Okay nuko rero mwakomeje munyumva n'ubundi mbibutsa ko n'ubundi nyirizina iyi ni Gwiza TV. Iyi ni Gwiza TV ni nayo mpamvu rero tuba tugomba kubagezaho ibintu ariko by'umwihariko bijyanye na gospel cyangwa se bijyanye no kumva yuko tugomba gukorera Imana biciye mu myidagaduro mu kuririmba. Okay mama Gwiza rero hari ikintu njya nkunda kubona ku bahanzi. Abahanzi benshi usanga baririmba ibintu bisanzwe. Ese wowe niki cyaguteye motivasi ukavuga ati ngiye ngomba kuririmba target yanjye indirimbo zose ngiye gukora bigomba kuba byerekeye kuri gospel mu guhimbaza Imana? Ni iyihe inspire wagize cyangwa se bigatuma wabasha kuvuga ati ngiye ngomba gukora indirimbo ariko yerekeye message yanjye ariko kuri gospel? Murakoze ijambo ry'Imana riravuga ngo toza umwana wawe inzira akwiye kunyura akiri mutoya azarinda asaza atarayivamo. Iryo jambo rero mbona ryo wagira ngo ryanyumyeho kubera yuko njye navukiye mu muryango w'abamethodiste na n'ubundi umumethodiste bakomeza kudutoza twiga muri sani sikuru. Burya rero ibintu wakuriyemo nibyo akenshi bikujyamo ni nabyo hagaciro cyane muri uko kuhora ngenda mu makorari. Hari indirimbo nyinshi nakundaga kwigana iz'abandi cyangwa iz'amakorari igihe kiza kugera rero nanjye mpimba izanjye. Okay ubwo ubuhisemo gukorera Imana ubinyujije mu kuririmba hanyuma ese ni ukubera icyo ari buryo wahisemo nuririmba izindi ndirimbo zisanzwe?
narimaze kuvuga ko urya ibintu wakuriyemo nibyo biha agaciro cyane, nibyo byanjemo cyane, ni nabyo ubwo nakundaga gukinamo, bituma rero mbifata mbyibona ku impano, nkomereza muri uwo murongo wo guhimbaza Imana nk'umwuga. Okay, none umaze kudusobanurira uburyo inspire yakujemo n'uburyo uririmbamo cyangwa wandikamo. Ese ubu ngubu hari nk'ibibazo nakibaza, umuziki wawe utangiye ryari? Urabona uri mukuru, umaze ufite abana, ufite umutware, bigaragara ko nyine uri mukuru, uri umumama. Ubu umuziki wawe warawutangiye ryari, mu kihe niba wibuka? Umuziki wanjye nawutangiye 2011 ubwo nari maze gushakana n'umutware wanjye, njya muri korari yacurangiraga, abona yuko nshoboye, rero nibwo kunyankuraje no kuntera inkunga, tugira umusanzu dutanga kugira ngo indirimbo zacu ndajya mpimba zigere hanze. Birumvikana rero ubwo ubutangiye umuziki gutya, indirimbo ya mbere waba warakoze waba ukiyibuka? Niyo ndirimbo Have Satani. Wow, ni nayo mpamvu uyikunda cyane, nahise mbyumva. Hanyuma mu muziki hari imbogamizi tujya tubona nyinshi zibamo. Ese wowe nta n'imbogamizi ujya ubona wenda mu muziki zigenda zihura nawe zikaba zatuma umuziki wawe udakomeza kugenda cyangwa se wa usubira hasi? Ibicantege ntabwo bibura, ariko ku giti cyanjye wenda se ntabwo buriya hari igihe utagera ku ntego wifuza ku bigendanye n'iterambere ry'umuziki, ku bigendanye n'ahantu ushobora gushaka gusohora indirimbo, ku bigendanye n'ubushobozi, ubushobozi ufite ukabona atariko uramutse bwisumbuyeho wakora ibintu byiza cyane, ikigendanye na miliyoni nanone utuyemo, ikigendanye noneho byongeye n'ibihe nk'ibi ngibi turimo bidasanzwe, ni imbogamizi ya mbere ibongamiye abahanzi b'umuziki nyarwanda cyangwa abahanzi b'indirimbo ziramya kandi zihimbaza Imana. Okay, urakoze kutubwira izo mbogamizi. Ese wowe ikintu wenda twagaruka ku muziki wawe, ubu muziki wawe ukomeje gute ubigeranyije cyangwa wifatikanyije n'izo mbogamizi, ukomeje gute mw'iminsi uri gukora? Hari indirimbo wenda uteganya gusohora, hari indirimbo herutse kujya hanze, ese igira icyo nacyo wabitangazaho cyangwa wabivugaho? Umuziki wanjye urabona hari hari indirimbo nshyashya nk'izo navuze za COVID, ngerageza kugenda zishyira hanze, ubu ndi n'umusizi, ndi ibintu bigendanye n'imivugo, nibyo ndi gusohora muri iyi minsi. Ikindi hari nk'indirimbo burya uba wumva ukunze kandi abantu bakunze, ukaba wenda se warigeze uzishyira hanze ariko amashusho akaba ataryoheye abantu, ukongera ukazisubiramo. Muri iyi minsi nibyo nshengeyemo mu gihe cyose turi muri guma mu rugo. Okay, none hari nk'ikintu wabwira nk'abantu bashaka kujya mu muziki, ese bakagira wenda imbogamizi zitandukanye, bakaba bifuza kuba bagera baza wenda mu industry cyangwa mw'uyu murimo murimo bijyanye n'umuziki, niyihe nama wabagira? Ese waba motiva gute? Ikintu naba motiva ni uko bagomba kugira ubushake. Iyo umuntu agize ubushake n'Imana iramusanga, bagatinyuka bagahambaza Imana nayo ikabafasha. Cya mbere bazasenge cyane cyane wenda se nk'abantu bashobora kujya wenda mu ndirimbo ziramye zihimbaza Imana igidusanga, kandi bashatse no kujya mu zindi ndirimbo nazo zitanga ubutumwa ku Banyarwanda, nabwo ni karibu. Burya njyewe njya mbona nabyo ari ugukorera Imana ku bantu baririmba indirimbo nazo zubaka umuryango nyarwanda, ni karibu rwose. Ni ibintu biri very simple, nangira navuze ngo iyo umuntu yabigezemo abona ari ibintu byoroshye. Okay, rero reka tugushimire ariko tunagusaba kugira icyo usaba abakunzi bawe bagukurikiye muri rusange, abafana muri rusange, kugira ngo tubashe kugusezera ukomeze ujye no turabona wari ugifite ibintu wari uvuye guhaha ujye kuba wagenda mu rugo nyine nabyo bishyike. Murakoze cyane. Ikintu cya mbere nasaba abakunzi banjye cyangwa se n'abandi bashyashya bazumva bazabona iyi nkuru bwa mbere cyangwa bakabona izo ndirimbo zanjye bwa mbere banyuze kuri Gwiza TV,
kuri YouTube bakandikamo Gwiza TV nabasaba yuko nabwa mbere nabasaba amasengesho kubera ko iyo murimo bisaba ngo ukore utikoresheje kandi uyu murimo birasaba ngo ukore udacitse intege kandi uyu murimo birasaba ngo ukore ufite n'ubushobozi ndashimira Imana uko mbayeho kose ntabwo mu bushobozi Imana yamaye ntabwo nari nacika intege ku buryo narambika umurimo ariko bisaba ubushobozi buhambaye kugira ngo ukore n'ibintu biri karite cyangwa bigendanye n'igihe ikindi nabasaba no gukora share subscribe kugira ngo nimba narashatse gutangaza cyangwa se kwamamaza ubutumwa bwiza bugere no ku bantu bose naba ari ngiye usharinga gusa ahubwo nawe uyibonye bwa mbere usharinge turagushimiye cyane dushimiye abari gukurikira Gwiza TV nkuko twakandi tubabwira ikintu cy'ambere tugusaba dufashe ukore subscribe ukore like uduhe igitekerezo cyawe icyiza ikibi turacyakira n'uzagira ikibazo cyo kutubwira ati mwabikoze nabi mubikosore turabashimiye rero twizeye ko musajya mukomeza mureba cyangwa se mureba ibikorwa byacu dukora hano kuri Gwiza TV dushimiye Marie Gwiza witanze uyu munsi tukaba yaduye ikiganiro dushimiye abasapota bacu bose badukurikiraho bari dushimiye mbese muri rusange abantu bose bagira uruhare kugira ngo Gwiza TV ibe ikomeze izamuke igire kuri revo twifuza murakoze bye bye murakoze cyane.